n'ubundi nzambwire ko nababyeyi mugira really kuba kama atakibuka nivuze ko ntacyo kimaze hold on guys murimo muramvanga ni ibiki byagenze bite cyangwa se yo nakundana na James ntago tuba dufite ibibazo mbabari umbwire umuntu waguhaye uburenganzira bwo kuzajya uzi wanjye utampamaga Ura ikibazo nuko abantu batamenya aho bagomba kubaha. Gwe. Mfasha. Inzi ni bagomba kuzisenya rwe. Kwa parte mazana umibagiye kuzisenya ngo ntago zujuje ibisabwa. Ah no.